Nongere mbasuhuze abakunzi b'umuziki nyarwanda. Abakunzi b'umuziki nyarwanda ndabashuje cyane, abakunzi ba Karahanyuze nyarwanda, abakunzi ba gitari. Ni Harerimana Domitien muri kumwe nanone, umwarimu wa muzika. Umwarimu wa muzika abo nigishe mu Ngenzi International Music School. Ngenzi International Music School dukorera muri Stade Amahoro, ndetse tunimukiye Kimironko. Rwose ndabasuje cyane, ndabasuje cyane. Ndabasuje cyane. Turi kuri Harerimana Domitien GS Official, aho twiga tugasesengura ibijyanye n'umuziki, cyane cyane gucuranga gitari, ducuranga karahanyuze, cyangwa n'uburyo bw'imyandikire ya muzika nabwo tuzajya tugenda tunyuramo, ariko bitari cyane, kereka wenda wabidusabye muri comment, nibwo twaguha ubumenyi bwinshi ku bijyanye n'imyandikire ya muzika, kuri solfège, ku ma accord, uburyo bw'imyubakire y'ama accord ayo ariyo yose. Murabizi ko ari menshi, ama accord ni menshi, uburyo bwo guhuza amanota amwe n'andi bikabyara melody. Uyu munsi rero umukunzi cyangwa umunyeshuri yambwiye ati kuri orchestre yitwaga Referos. Referos, sinzi niba mbivuze neza, ni orchestre yabayeho mu orchestre yo mu Rwanda mbere y'intambara. Birashoboka ko n'ubu ishobora kuba igihari, hari abakiyihagarariye kugira ngo ikomeze nyine ibeho, ariko ibihangano bakoze mbere y'intambara, hari umuntu wambwiye ati rwose indirimbo yitwa "Ku munsi wacu wa mbere" uzagerageze umfashe. Uyu mugabo rwose ntari no hafi, ntabwo nshatse kuvuga ahari, ariko ntari hafi. Yarambwiye ati rwose nta kuntu nakubona, ariko rwose uzakarecordinga ukanyoherereze, kazamfasha cyane, kubera ko iyo numvishe audio simbasha kumenya uko bahinduranyije amanota. "Ku munsi wacu wa mbere" rero iri muri gamme ya sol, gamme ya sol, sol majeur. Sol majeur mbibutse ko ifitanye isano na mi mineur. Mi mineur, sol majeur, mi mineur bifitanye isano, relationship, bifitanye isano na mi mineur. Icyo nacyo ngira ngo nongere nkigarukeho. Gamme rero ya sol majeur, no muri sol majeur wakora ihuza amanota, nibwo buryo bwiza bwo kwiga gamme uyivuye inyuma. Umva, ndi gukora, nubwo ndi gucurangira muri sol, ariko uri kumvamo do re mi fa sol la si do re mi fa sol la si do biri hejuru, do si la so fa mi re do si la fa mi re do, bikagaruka hasi, do re mi fa sol la. Ndi gukora do re mi fa sol la si do, ariko mpagurukiye muri gamme ya sol majeur cyangwa G scale, G scale kuri babandi bakoresha icyongereza. Ngira ngo muziki yaranahindutse, système nyinshi, inyandiko nyinshi ziba ziri mu cyongereza, kubera ko kugira ngo ubone document ya muzika iri mu gifaransa kuri iki gihe, okay, wayibona, ariko ntabwo byoroshye nk'uko wayibona mu cyongereza, ntabwo byoroshye nk'uko wayibona mu cyongereza. Icyo igifaransa njye kirambangukira kubera ko umuziki nawize mu gifaransa, ariko bitanavuze ko ama termes techniques cyangwa uburyo bw'imyandikire n'uburyo bw'imivugire y'ibintu bimwe na bimwe nanabivuga mu cyongereza, kuko nabyo ndabizi, birashoboka, nta gikomeye kirimo, nuko hari ibiba bibangukira umuntu. Iyi ndirimbo rero yitwa "Ku munsi wacu wa mbere" bakoresheje sol, si mineur, la, re, bagaruka kuri sol, basubira kuri re, barongera baratangira. Ku munsi wacu, iyi ni singeze, wa mbere, la, tubonana, re, nawe, nkagaruka kuri sol. Aha birasa, ntabwo wigeze, si, gira isoni zo kumbwire kunkunda, re, nanjye ndabikwereka ko ngukunda shenge. Noneho partie ya kabiri harimo passage, cyangwa ni amanota wambukiraho akujyana ku kindi gice: sol, la, si, do, cyangwa G, A minor, B minor, C major. Namenyereye buri munsi re. Noneho hakabamo akandi gace kugomba kuza kunsura. Hano ni C, D, E minor, D, C major, cyangwa do. Kugomba kuza kunsura, cyangwa wabikora no mu manota manini. Birashoboka. Kuvaho ntakikubona, nsigaye ngenda, ukagaruka kuri solo nkutagira umutima. Ubwo ahasoza hano kuvaho ntakikubona, nta bitotsi nkigira, nsigaye ngenda, ukagaruka kuri solo nkutagira umutima. Ngira ngo ubwo ni ibice bibiri. Icya mbere ucurangiramo sol, si. Ku munsi wacu wa mbere tubonana nawe, ntabwo wigeze ugira isoni zo kumbwira kunkunda, nanjye ndabikwereka ko ngukunda shenge. Okay, noneho ugahita ujya cyangwa namenyereye kuri do buri munsi, noneho kugomba kuza na kano kagakora kunsura. Nsigaye ngenda, uva kuri do uza kuri solo nkutagira umutima. Noneho hasoza kuki ubimisha, mbwira mbwira bimenye menye ko wanyanze, kuki ubimisha, mbwira mbwira bimenye, mbwira mbwira kuki ubimisha, mbwira. Yes, indirimbo ni uko icuranze, amanota ni uko akurikiranyije, harimo ibiryoshyo byinshi, harimo ibirungo, urumva ni orchestre bari benshi, ariko amanota yo ni uko akurikiranyije. Ngira ngo rero fata umwanya nk'uko nabitwaye, ugenda ubireba ubikurikiranye gake gake, uzamura urwego. Ngira ngo uramutse ugize ikibazo wanyandikira muri comment, aho wagize ikibazo nanone nkongera nkagira ibyo subiramo nanone nkabiguhereza. Ni ibisanzwe rero, ugize ikindi kibazo ku ndirimbo wambwira, n'undi wese ku ndirimbo nyarwanda karahanyuze y'iwacu nyarwanda, uburyo bw'imicurangire, aho utumva wambwira nkagufasha, tugakomeza kuzamurana duteza imbere urwego rwacu rw'imicurangire, kandi tunabungabunga zino ndirimbo kugira ngo zigume zibeho, zigume zibeho, zigume zibeho. Ngira ngo abaziririmbye ari abariho n'abatakiriho byabatera ishema, baterwa ishema no kubona ibihangano bahanze bikomeza kubaho. Bob Marley ngo yigeze avuga mu mvugo ze, yigeze abwira umunyamakuru ngo ibihangano bye bizahoraho iteka ryose, kandi ibyo yavuze ni ukuri, indirimbo ze turacyazumva, n'urugero nari ntanze. Ngira ngo rero indirimbo z'iwacu nyarwanda abazihanze. Baterwa ishema no kuba zikomeza kubaho, zigakomeza kuba amasomo, zigakomeza gukuza umuziki mu buryo bw'imicurangire n'uburyo bw'imiririmbire. Tubigiraho byinshi. Ubwo rero nawe ufite indi ndirimbo wambwira, tukayisesengura kugira ngo tubashe kuyicuranga mu buryo bwiza nk'uko imeze. Indirimbo rero ku munsi wacu, ngira ngo ku by'uyu munsi byari byo. Ciao, tuzasubira mu ndirimbo zindi kubera ko dore ko ari nyinshi.